Nk'ibisanzwe, iyi ni ya nkuru iba irimo isomo tubagezaho buri munsi kuri no YouTube channel yacu, niyo Daniel Official. Tuguhaye ikaze nanone niba uri umusangwa, niba uri mushyashya kandi nawe tuguhaye ikaze. Nagusaba kureba ahanditse subscribe ukahakanda, ugakanda no kunzogera kugira ngo tujye tubana. Tudatinze, reka twiyumvire inkuru yacu, turagaruka nyuma n'isomo. Igihe kimwe hariho umugore. Umugore yari ari mu bitaro, yari arwaje umugabo we. Umugabo we yari arwaye cyane rwose, yari arembye. Ubwo umunsi umwe muganga araza ati: "Mugore, utwihanganire, umugabo wawe ararembye, ntazakira. Indwara arwaye rwose ni mbi, ari mu marembera." Ubwo umugore byaramubabaje, ariko akomeza kugemurira umugabo we nk'ibisanzwe, anamusengera. Ubwo umunsi umwe umugabo we aramubwira, umugabo we rwose ubona yaramanitse amaboko, nawe yarayikuyeho, ati: "Wambabariye ukava muri ibi bitaro ukandeka njyenyine?" Umugore ahita amwenyura ati: "Mugabo wanjye, sinaguta muri ibi bitaro, tuzagenda tujyanye, ndabizi rwose kuzakira." Umugabo ati: "Ntibishoboka rwose, njye sinzakira." Ngo bitari kera umugore ari aho, umuganga araza ati: "Ye mugore, Imana yakoze ibitangaza, ndabona umugabo wawe indwara arwaye irimo iroroherwa, mu minsi mike birashoboka ko araba akize rwose." Umugore yahise yishima, yumva ko ayo yasenze atari ay'ubusa. Ubwo bitari kera umugabo we yaje gukira, baratahana. Isomo twakura muri iyi nkuru: mureke tugumane n'abantu dukunda ndetse n'abadukunda. Inshuti zacu tuzigumane, ntitukazitererane mu bibazo ngo ni uko ibintu bigeze ahakomeye. Ntawamenya umugambi w'Imana kuko niyo igena. Nubona bikomeye, mugumane, umwiteho bishoboka, umufashe bishoboka, ubundi ibindi ubiharire Imana niba unayizera. Nagusaba, niba iyi nkuru hari icyo yakwigishije cyangwa se yakunejeje, gukora share no ku nshuti yawe, nayo ikabasha kuyimenya. Njyewe ndi Niyo Daniel. Buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Kora subscribe niba utarayikora, ukande no ku nzogera kugira ngo ube update kuri channel yacu. Urakoze cyane, nyemerera tubane muri video ikurikira.